bite byanyu? Ni byiza. Muri bande ko numva urugi mushaka kurukura? Ni twebwe. Nanjye nayimba kumbuye. Oh, sha twari tugukumbuye cyane tu. None se uri hano wenyine? Ndi hano njyenyine. None se musaza wawe ari he? Hari ahantu yagiye gato mu kanya arabaje. None se ko twamushakaga? Se sister wanjye ariyo mwaye. Njye mwashakaga kumbi mwishakira musaza wanjye. Sister ndabona ufite abashitsi. Bro, uyu munsi nagize abasitsi nyine. Wowe umbuza kuzana abashitsi hano wowe ukabaza. Bro, ahubwo suza gatese. Mwumve bako nimba muri inshuti ya mushiki wanjye. Ibyo ntibindeba. Do you understand? Ubundi se watuzanye? Ubundi se ko numva usa nkaho uri kuvugira iwanyu. Wenda nahangaha ni mu rugo ubizi ute? Sister iyi niyo nshuti yawe ko mbona ifite ubugambo bwinshi. Ngo ngira ubugambo bwinshi ntawagira ubugambo bweza ubwawe. Ese bro, aho uvuye bagwaye iki ko mbona wagira ngo wasa? Nasaze nimba nasaze wanjye anyindera. Ahubwo wenda wana warataye yo mu mutwe. Ataye yo mu mutwe wose uzifite zose zikumariye. Umva bro, gabanya ubugambo aho ngaho noneho wagira ngo wamwitaye. Kandi se gusa ye wagira ngo wamwe n'urumogi. Ahubwo se bro, ko mbona ubwo bwiso bwawe bwatukuye ubundi wabaye. Urabona atamajije kunywa inzoga kitabona nigi. Bro, wagiye kunsobanurira uwo muntu wakwigishije iyo mico yo kunywa inzoga. Sister turabona namwe inzoga koko. Sha twitinda abana umusaza wari kirara kijije ibyangombwa. Ni si kirara. Njye urarebye usanga ndi kirara. Sha bro, ndabona ugeze ha ubundi ubwo nzagushobora. Ubwo se urabona utamushobora nyine. Ngaho nawe ndebera gate. Wabara bro wanjye nzamushobora. Ahubwo reka tumupangire. Tumupangire iki se? Komara no kudukubita yadukubita. Ese sweetie muri mu bishyo n'uwo mukobwa. Umukobwa. Ugakobwa impera. Nuko no kumenyera. Gate ahubwo mwihore ahubwo reka tumupfukamishe. Oya, ubwo so ari umupango nyabaki. Voreka ngire wa mukobwa. Ntabwo uzi ko ari guma mu rugo. None waje gusura mushiki wawe. Nimba ari guma mu rugo wovuye he? Umva bro, nushaka kugabanya ubugambo. Ako sisi utangiye kumenyera wowe ntabwo ukira. Umva muhunda abona ufite umunwa munini nurabona turakugabanyiriza. Nawe banza ugabanye wawe. Dore ko nawe wakunaniye. Arije nawe se ndabananiye. Bro, nabwiye ugabanya ubugambo bitari byaba nabi. Ese muko waje hano zo gutera ubugambo. Rero nimba uzi ko hano ariho baterera ubugambo wibeshye. Nakubwiye ngo ntongere kunyita muko ese naryangira arize. Sha bro, ndabona wabaje cyane. Ndabona wabaje kuko nabitekerezaga. Ndababaje. Ahubwo mwebwe murasekeje. Ay nyoko. Bro, njyewe ngabanya umunwa ntago ndi guterana amagambo nawe. Ubundi se nakubwiye ko ndi guterana amagambo nawe. Niba ushaka ko hano agaruka amahoro. Bwira bano bakobwa bataye. Vuba. Ariko bro, urumva umaze kumenya ubwenge ku buryo uterana amagambo nanjye. Ubwenge bwahe ko mbona ntabwo yigirira. Murabona njyewe nta bwenge ngira. Ntabwo ugira nyine. Ubundi reka mbabaze. Mwabonye njyewe ntagira ubwenge. Sha uretse wowe nta wundi muntu twabonye utagira ubwenge. Uranutse ngo nta bwenge ngira. Ubundi se wowe ubugira bukumariye iki? Icyo bumariye ni ngewe ukizi. Cyakora ndabona ugiye kurera reka ngo ye Paul. Wayizanye se nkayijya nkareba ko inzara mfite yashira. Sha bro, nawe nzi ko yatangiye kumenya ubwenge kumbi nabwo. Sha ndabona njye ameze nk'inka. Sha muranutse ngo ndinka. Nimba ndinka mwe muri iki? Icyo turi cyo ntago kikureba. Sister uri kumenyera cyane. Ushaka kurekera aho ngaho cyangwa nkwereke. Unyereke iki se? Wowe rungana iki yagira ngo ari n'ubwenge wigirira. Mba switire ka dutahe ndabona twishinze umusaza bazahitamo. Wabona kirakaje gutya gusa. Sha switire ka twitahire ndabona bitoroshye. Mugende nyine. Undi se mwe mwashaka no gukora iki se? Twiti ndabona musaza wawe ari hatari ubwo reka twigendere ubwo nyine tuzasubira. Mugende. Gende nyine mugende. Hakura bro wanjye we ni gatikira. Uri kumbona inshuti zaje kunsura zirukane kuriya.